Ubuzima bumeze neza muri iki Kigali ariko n'ubuzima narimbayemo muri Kivu bwari bwiza ariko nuko uko imyaka igenda izanye niko ibintu umuntu aba agenda ahura n'ama challenges menshi cyane ariko ama challenges mbona ngenda mbona mu nzira bari meza cyane. Bakwakiriye gute muri iki Kigali groupe nshya? Banyakiriye neza baranyubaha nanjye ndabubaha umwuka umeze neza ibintu byose bimeze neza nta kibazo. Kare mu myaka wari umaze muri Kiyovu hari umutoza wenda aguhaye chance akakuremamo icyo cyizere niba hari ninde? Umutoza wandemyemo icyizere ni Kanamugira Lois. Umusaza nubaha cyane niwe nyinshi ibintu byose ko niwe wanzanye muri mundo ya football. Yagiye ambwira ibintu byinshi binyubaka kandi ngenda mbibona ibintu yagiye ambwira ngenda mbibona mu nzira ibintu byose bimeze neza. Kare igihe wari umaze muri Kiyovu isa naho yari yarabaye umuryango wawe kuko wari umazemo iminsi myinshi ariko nta kazi birumvikana ugomba no guhindura niyihe mpamvu nyirizina yatumye utandukana na Kiyovu? Imyaka nari maze muri Kiyovu ikintu cya mbere nyine nabona muri Kiyovu. Kiyovu ni umuryango mwiza ni ikipe dukunda ni ikipe kandi nanjye mfana yego ariko ndakeka ibintu bizakomeza kuba byiza tunakibaza. Amafoto yaracaracaye ko Karera asa nashobora kuba yasinye amasezerano muri Kiyovu. Amasezerano ruwa yasinye byagenze gute? Amasezerano narayasinye ariko icyo navuga cyo nuko nabyita nka pre-contract kuko ibyo twavuganye ndakeka byaragiye hanze abantu barabizi amatariki nabaye yarageze nta kintu bari kumbwira nyine mpitamo gusesa amasezerano kuko nari mfite ingingo ndengera njyewe kuko nari nayishyize muri kontra. Nyuma yaho amatariki arenze wenda aricyo wibukije ku buyobozi ntibabishyire mu bikorwa? Narabahamagaye cyane inshuro nyinshi kabisa bangiye nabambwira ngo isikurikiye nyine amatariki ararenga irengaho nk'icyumweru cyose nanjye nibwo nafashe umwanzuro wo kwite njya muri AS Kigali. Nibyo birumvikana wagombaga guhindura miriye ukaza muri ekipe ya AS Kigali. Nyuma yaho hari ubutumwa wenda wakiriye butari bwiza abayobozi bashobora kuba barakoherereje? Oya ubutumwa nta butumwa nigize nakira bubi kuko n'abageragezaga kubimbwira nyine bambwiraga ibintu byiza nyine bari kunyizeza ibintu byiza nzabona ariko nanjye nari narafashe umwanzuro yuko ngomba kugenda. Kare utangiye ubuzima bushya muri ekipe ya AS Kigali hari abakinnyi wenda mugomba guhanganira umwanya abamos abasore nka bashafi babishira bose witeguye gutura urugamba? Njye urugamba rwiteguye neza n'abakinnyi beza n'abakinnyi nyine bazamfasha mu kubaka kariyeri yanjye kandi ndanabubaha cyane gusa kompetisiyo igomba kubamo kuko abakinnyi beza nyine baba bagomba guha kompetisiyo nziza bakanazamura urwego rwawe. Kare hari ikintu uzakumbura muri Kiyovu? Ni byinshi cyane ni byinshi kubikumbura byo nzabikumbura ariko nta kundi nyine ni ubuzima. Hari abafana bari inshuti zawe cyane ziri closed ku buryo wenda uzajya wakumbura muri AS Kigali? Oya nta bafana b'inshuti zanjye ziri close ko abafana muri rusange bari abafana ndumva nta bafana bari close nyine durira hafi mfite bo muri Kiyovu. Hari aba teammates bawe uzakumbura? Bo barahari abana twazamukanye benshi cyane kabenshi nabo muri karitsiye gusa ariko nyine nta kundi.